Ngwino ubuhanga bw'umusumba byose, wowe ugengana isi imbaraga n'ituze, utwigishe inzira y'ukuri. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Dore igitabo cy'amasekuruza ya Yezu Kristu, umwana wa Dawudi mwene Aburahamu. Aburahamu yabyaye Izaki, Izaki abyara Yakobo, Yakobo abyara Yuda n'abavandimwe be. Yuda abyara Faresi na Zara kuri Tamara. Faresi abyara Esiromi, Esiromi abyara Aramu, Aramu abyara Aminadabu, Aminadabu abyara Nahasoni, Nahasoni abyara Salimoni, Salimoni abyara Bowazi kuri Rahabu, Bowazi abyara Yobedi kuri Ruta, Yobedi abyara Yese, Yese abyara umwami Dawudi, Dawudi abyara Salomoni ku mugore wa Uriya, Salomoni abyara Robowamu, Robowamu abyara Abiya, Abiya abyara Asa, Asa abyara Yozafati, Yozafati abyara Yoramu, Yoramu abyara Oziyasi, Oziyasi abyara Yowatamu, Yowatamu abyara Kazi, Kazi abyara Ezekiyasi, Ezekiyasi abyara Manase, Manase abyara Amoni, Amoni abyara Yoziyasi, Yoziyasi abyara Yekoniyasi na barumuna be igihe bajyanwaga bunyago i Babiloni. Ijyanwa bunyago ry'i Babiloni rirangiye, Yekoniyasi abyara Salatiyeli, Salatiyeli abyara Zorobabeli, Zorobabeli abyara Abiyudi, Abiyudi abyara Eliyakimu, Eliyakimu abyara Azori, Azori abyara Sadoki, Sadoki abyara Akimu, Akimu abyara Eliyudi, Eliyudi abyara Eleyazari, Eleyazari abyara Matani, Matani abyara Yakobo, Yakobo abyara Yozefu umugabo wa Mariya ariwe wabyaye Yezu witwa Kristu. Ibisekuruza byose hamwe rero ni ibi. Kuva kuri Aburahamu kugeza kuri Dawudi ni ibisekuruza 14. Kuva kuri Dawudi kugera ku ijyanwa bunyago ry'i Babiloni ni ibisekuruza 14. Kuva ku ijyanwa bunyago ry'i Babiloni kugera kuri Kristu ni ibisekuruza 14. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, Kristu Yezu akuzwe. Dukomeje kwitegura umunsi mukuru wa Noheli, umunsi tuzirikanaho kwigira umuntu kwa jambo, kwigira umuntu kwa jambo, ivuka rya Kristu nk'umuntu.
dutangiye rero iminsi umunani izatugeza kuri uwo munsi mukuru. Niyo mpamvu ivanjili uyu munsi ntabura kuvuga ko isa n'idasanzwe. Muremeranya nanjye, tuyumva kenshi ariko rimwe na rimwe twibaza impamvu tuyisoma. Soma amazina y'abantu gusa, nta nama nimu. Usanzwe tuzi ko Yezu tugira inama, tubwira uko dukwiye kubana n'abantu cyangwa se izindi nyigisho nyine nziza zikubiye mu ivanjili, ariko uyu munsi dusomye amazina y'abantu gusa. Turabihuza dute na Noheli twitegura? Turabihuza dutya. Noheli ni umunsi wo kwigira umuntu kwa jambo. N'abantu ubwacu tugira ibisekuru, siko bimeze se? Wenda abo byoroshye mu Rwanda rwacu kuvuga ibisekuru byabo ni abami, kuko abami nyine kubera ko baba bafite ukuntu bameze, hari ukuntu umenya uko bagiye aho bakomoka ukaba wagera ku bisekuru byakora. Ariko kandi natwe ubwacu, buri wese uri aha ngaha byibuze ashobora kuvuga kugeza kuri sekuruza cyangwa se umuntu abereye ubuvivi. Yezu rero yaje gusa natwe, yaje gusa natwe atangira kuri icyo ngicyo nyine. Ntibyari bibunaniye kumanuka akaza atabaye umuntu, ariko yahisemo gusa natwe. Atangirira kuri uku nguku rero, ko kuvukira mu muryango uzwi, ko kurerwa n'abantu bazwi aho bavuye. Yozefu wareze Yezu ni umuntu bizwi ko afite aho yavuye. Yezu yari umuntu koko, kuko yasangiye natwe kamere muntu atagize icyo kwitandukanyaho keretse icyaha. Bigaragarira rero muri iri tonde ry'ibisekuruza. Nk'uko umuntu utari ikimanuka agira abasokuruza, na Yezu nawe afite abasekuruza. Nibyo twize uyu munsi. Iyo niyo ngingo ya mbere. Ingingo ya kabiri ni yuko Imana tegura umugambi wayo. Ntabwo Imana itungurwa n'ibintu, ntabwo ibyuka ngo ivuge ngo uyu munsi ndakora iki ngiki. Imana irategura, Imana igira gahunda. Kuba habayeho iritonde ry'abantu nuko Imana yateguye gukiza abantu ikoresheje aba bantu bose nyine uko twabasomye. Mu isomo rya mbere twumvise Yuda ahamagara abahungu be. Muri uru rutonde tumaze gusoma, Yuda avugwa ku gice cya gatatu, kuko Yuda yari umwuzukuru wa Aburahamu. Oya, yari umwuzukuruza. Aburahamu yabyaye Izaki, Izaki abyara Yakobo, Yakobo abyara Yuda n'abavandimwe be. Yuda uwo rero ni Imana yahanuriye bwa mbere, yakoresheje bwa mbere ahanura ko mu maraso ye, mu nda ye, mu muryango we hazavamo umukiza w'abantu. Nibyo twumvise mu isomo rya mbere. Imana rero yateguye ko gukizwa kw'abantu ikoresha abantu. Icyo ni cya kabiri twakwigira kuri uru rutonde rw'abantu twumva muri iki gihe twitegura Noheli. Noheli, kuvuka kwa Yezu ntabwo ari ikintu cyatunguranye, ni umugambi Imana yari ifite. Yateguye uko ibi bisekuruza byagiye bisimburana. Icya gatatu ni uko aba bantu Imana yakoresheje muri uwo mugambi wayo wo gukiza abantu batabayeho ubuzima bworoshye gusa. Twumvise ko ngo bageze n'igihe bajyanwa bunyago. Kujyanwa bunyago ni iki? Ni ukuntu abantu baza mu gihugu cyawe bakagufata, bakakurwanya, bakagutsinda, bakagufata, bakakujyana, ukajya kubabera umucakara, ukajya gukora imirimo y'uburetwa, bakagukoresha uko bishakiye batanaguhemba. Yewe, ni bibi kuruta nuko umuntu agutsinda akaba ari we wibwiriza ukamuhunga. Oya, baragutsinda, barangiza bakagufata nk'imbohe, bakakujyana mu gihugu cyabo kugukoresha ibyo ushatse.
n'abantu rero Imana yakoresheje kugira ngo Kristu aze ari umuntu mu mateka yabo bagize ibyo bihe bikomeye. Urugero natwe iyo duca mu bihe bikomeye byaba iby'ubuhunzi, byaba ibyo kujyanwa bunyago, tuba twisanisha n'abo ngabo Yezu yavutsemo. Nicyo tuvuga ngo Yezu yigize umuntu. Yigize umuntu nyine asangira natwe kamere muntu mu byiza byayo no mu bitugora byayo n'amateka ajya tugora. Ikindi ni uko aba bantu bose atari abatagatifu. Dawudi abyara Salomoni ku mugore wa Uriya. Inkuru ya Dawudi na Betsabe mwese murayizi, nimuyibuka. Ko byagenze Imana ntiyanennye bariya abantu nubwo ari abanyabyaha. Dawudi nubwo yagize nabi pe, uzi gufata umugore w'abandi ukamusambanya, warangiza umugabo ukamwica. Ariko Imana ikarenga igahumbya amaso kuri icyo cyaha, ikemera ko mu muryango wa Dawudi hakomokamo umukiza w'abantu. Rahabu ibye nabyo murabizi muri Bibiliya. Ruta yari umunyamahanga kazi, no mu maraso ya Yezu ntabwo ari Abayahudi gusa. Ahanga twanakwigiraho ko abantu bajya banga ko abana bakundana ngo bashakane biturutse ngo uriya ni umunyamahanga si uwacu. Yewe aho ngaho baba n'Imana ubwayo yarabyakiriye, wowe urinde wo kubyanga ngo yawe uriya ntumukunde ntumutuzane. Ntabwo twumvikana, ntabwo duhuje iki n'iki. Murabizi nawe, ntiduhuje igihugu, ntiduhuje ubwoko, ntiduhuje amateka. Ibyo ntabwo biba ari byo. Imana abantu yakoresheje ni abantu batandukanye, abatunganye n'abadatunganye, nabo umuntu yavuga ko badatunganye. Ariko icyo bahuriyeho bose ni uko bemeye kubera Imana ibikoresho. Bavandimwe, rero ngizo ingingo z'ingenzi twakwigira muri ritonde ry'amasekuruza ya Yezu. Mbere na mbere ni uko twibutsa ko Yezu yari umuntu koko, afite ahava nk'umuntu nk'uko natwe dufite amasekuruza yabo dukomokaho. Icya kabiri ni uko Imana yateguye gukiza abantu, bikagaragarira nyine muri uruhererekane rw'abo bantu Imana yagiye ikoresha mu bihe bitandukanye by'amateka. Icya gatatu ni uko amateka y'abantu Yezu akomokamo atabaye amateka y'ibyishimo gusa, bageze igihe baca mu mateka ashaririye. Natwe rero igihe dutekereza ku miryango yacu, abakurambere bacu, cyangwa se natwe ubwacu, tukaba twumva turi mu mateka ashaririye, ntitugacike intege, tujye twumva ko turimo kwisanisha n'abandi bantu banavugwa mu bitabo bitagatifu. Icya kane ni uko Yezu nyine mu masekuruza ye abantu baho bose atari abamarayika, ntabwo ari abatagatifu, ahubwo harimo n'abakoze ibyaha nka Dawudi, ariko babisabira imbabazi Imana. Imana ntiyabanena ngo ibashyire ku ruhande, ahubwo ikomeza kubakoresha mu mugambi wayo wo gukiza abantu. Natwe rero igihe tuguye ntitugahereyo ngo tuvuge ngo Imana yatwibagiwe, ngo iki cyaha ntaho nahera ngisabira imbabazi Imana. Oya, jya usaba Imana imbabazi, ntiwawamenya. Imana ifite uburyo yikorera ibintu, ishobora gukomeza kukugira igikoresho cyayo mu mugambi wo gukiza no kurokora abantu. Ntitukagire kandi uwo ducira iteka ngo twamamaze amacakubiri mu bantu, cyane cyane abashaka kwibanira ngo uriya si uwacu, ntabwo ari amaraso yacu, ntabwo duhuje ibi n'ibi. Ibyo ntibikwiye, kuko no mu masekuruza ya Yezu harimo abantu Imana yakoresheje badahuje amaraso, maze bayibera ibikoresho muri uwo mugambi w'uko jambo yigize umuntu akabana natwe. Nyagasani Yezu nabane namwe.